Mwiriwe neza muyobo. Uraho neza ngoga. Mwasobanuye neza ibijyanye n'ibarura rusange ry'abaturage n'imituri. Aho muziko ari ngiye uzabarura muri uyu mudugudu wacu. Ariko reka mbanze nkwibarize. Harya ngizo nimero muzashyira ku mazu dutuyemo zimaze iki? Izo nimero ni izizadufasha mu gihe kibarura nyirizina nk'uko umuyobozi yabasobanuriye. Ibarura rero mu ngo rizakorwa mu minsi 15 yonyine. Ni ngombwa ko buri mukarani w'ibarura amenye ingo yabaruye buri munsi niza asigaje agendeye kuri iki gihe. Wabisobanuye neza muyobozi ko nta rugo na rumwe ruzasigara rutabaruwe. Ubwo rero n'inzu zo mu bikari zimwe zituwe cyangwa zishobora guturwa. Tuzashyiraho nimero bityo tube twizeye ko nta rugo cyangwa se umuntu mu rugo uzasigara atabaruwe. Ibarura rusange rya gatanu ry'abaturage n'imiturire riteganyijwe kuva tariki ya 16 kugeza ku ya 30 Kanama uyu mwaka wa 2022. Rizabanzirizwa n'igikorwa cyo gushyira nimero ku nzu zituwe n'izishobora guturwa giteganyijwe kuva tariki ya 10 kugeza ku ya 14 Kanama uyu mwaka mu gihugu hose. Kugira ngo iki gikorwa kizagende neza, banyine ngo mwese murasabwa kuzaba muri hafi. Abakarani b'ibarura bazakenera kumenya amazina yanyu n'umubare w'abantu bose bagize ingo zanyu. Izi nimero zigomba kugumaho zashyizwe kugeza mu mpera z'ukwezi kwa Nzeri 2022 kugira ngo zifashe umukarani kumenya aho ingo zabaruwe ziherereye. Abayobozi b'inzego z'ibanze by'umwihariko abayobozi b'imidugudu murasabwa gufasha abakarani bibarura mubereka imbibi z'umudugudu kandi munashishikariza abaturage kubakira neza. Ubutumwa ni ubw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda.